Rubyiruko, basore ndetse n'ababyeyi muri rusange mufite akazi cyangwa mukigashaka ndetse n'abakabonye, abantu benshi nyine ndabizi dufite akazi kagiye gatandukanye, akeza, akabi, ariko usanga nyine abantu bafite akazi keza bafatwa neza, ariko abafite akabi usanga umuntu aguhemba 10,000, aragusuzugura, aragutuka cyane ku 10,000 by'aguha, ariko umuntu uhembwa miliyoni ugasanga nyine afashwe mu cyubahiro. Ubundi kuki twemera gusuzugurwa? Kuki umuntu aguhemba 10,000 ukemera akagutuka, akagutoteza nyine, kandi ubona nta n'iterambere ufite, kandi ufite imbaraga z'uburyo wakareka ugashaka? Kandi kuko nyine ubuzima bugenda busimburanwa iteka ryose. Sinzi pe, uno mu boss dore adukorera udusuzugura, ese we yibwira gute ko ejo atari we byagaruka nanjye nkaba namukoresha? Ese we nimukoresha nkamubabaza nanjye nkama ya mafaranga yamaga, ese abona azamukiza? Rubyiruko, namwe ba boss mudukoresha, niba uduhereza amafaranga makeya, basi yatwubahiremo.